Muraho, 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 muryango mugari wa Juri TV, abakunzi bacu hano kuri Juri TV, twatumaze igihe kinini tutagaragara. Ni Josie Katness ndetse na nkuko mubimenyereye rero dusanzwe tubagezaho amakuru atandukanye mu myidagaduro, amakuru abaragiye atrendinga mu cyumweru muri showbiz, udukoryo tuba twaragiye tubaho n'ahandi muzajya mudusanga ni hano kuri Juri TV. Mhm. Zarik, wambaye neza. Urakoze cyane Katness, na wambaye neza. Merci. Iyi myenda nzi ko yitwa Made in Rwanda. Cyangwa ndebye nawe. Kwa nibyo nago ibeshye koko Katness. Iyi ni Made in Rwanda, ikaba nkababoneyeho n'umwanya wo gushimira umusore bita Mourinho. Akorera mu isoko rya Nyarugenge, ni Mourinho Smart Design. Uyu ushaka kuba wagaragara neza, ukagaragara umusore cyeye neza, ugaragara neza wakambara Made in Rwanda, dore ko akorera abasore n'inkumi. Uyu musore akora mu mujyi wa Nyarugenge, mu isoko rya Nyarugenge. Wakifuza kuba yasa neza nko kwanjye, yamuhamagara kuri 0 7 12 71 480. Jalik, umeze neza ariko? Umeze neza, amakuru yo ni menshi cyane, agiye aba muri showbiz, hirya no hino ku isi, haba hano mu Rwanda, haba ari mu turere twa Afurika, yaba hanze y'ibihugu. Katness, ngira ngo watutangirira n'inkuru ya mbere yagiye icicikana hano hirya no hino. Inkuru ya mbere navuga ko ni inkuru njyewe niba nayita ko yansekeje, niba yanteka yambabaje, sinzi ko nabivuga. Inkuru y'uyu musore witwa Gafaranga, Gafaranga muzi ku tuntu two kwigana abapasiteri batuburira abantu, ngira ngo ni naho iryo zina rya Gafaranga ryavuye. Ejo bundi yakoze mariage. Mariage ni ikintu cyo kwishimira, ariko ubukwe bwe bwavugishije abantu basi. Bwavugishije abantu, impamvu nta yindi, ababashije kubikurikira mwarabibonye. Umuntu wese watashye buriya bukwe, ngira ngo umenya hari yari afite ubutumire bwanditseho, umenya iyo winjiraga ugafata ifoto barayisibaga. Itangazamakuru noneho ubona amavideo bari bafashe barayasibye, bamwe bakavuga ngo ni ukubera ko ngo yari afite undi mugore. Sure. Undi mugore n'abana batatu. Akaba yaragiye kubana na Anethi muri aba abandi, ngo umuryango wa Anethi ngo ntabwo wabyishimiye. Mbese buri muntu abivuga uko abyumva, ariko dutegereje ko Gafaranga ava muri honeymoon akaza akagira icyo atangaza. Tukiri kuri iyo ngingo Jarig, ubona ibintu byo kuba umustar yakwegezayo abafana be mu gihe yagize ikirori? Ya nibyo koko, tugiye tubimenyereye. Hari abantu bakora ubukwe bakifuza ko cyane cyane iyo umaze kuba famous cyangwa se ibyo twakwita mu Kinyarwanda kuba wamenyekana, kuba waramaze kwandika izina runaka, yaba ari muri showbiz cyangwa se nyine uri celebre like bisanzwe. Mu buryo uzwimo, hari ababigira ibanga iyo bagiye gukora igikorwa runaka, bagashaka ko wenda kinyura mu buryo bw'ibanga, uburyo abantu batara, ariko siko mbyibwira. Ariko se ku bwawe, ku ruhande rwawe, buriya ubundi buriya kuba celebre bivuze ko niba ugize ikirori abantu bagukunze? Byanze kunze abantu bagukunze baba bagomba kumenya amakuru yawe umunsi ku wundi, baba bifuza kuba bagushyigikira mu buryo cyangwa ubumwe cyangwa ubundi. Nta kintu twanenga hariya cyangwa twashima, tubishime cyangwa tubinenge. Njye ku bwanjye numva siwamenya, biterwa buriya n'umuntu, amahitamo ya muntu. Hari uwakifuza ko byagenda gake, se nuko nanjye kubivuga. Hari uwutifuza ko ibintu byo byajya hanze cyangwa se bijye muri public bimenyekane. Ubwo ni uburenganzira bwe. Ibya Gafaranga reka tube tubivuyeho. Hari inkuru nahoze nsoma, inkuru y'umuraperi Dani Nanone. Dani Nanone yari amaze iminsi atagaragara muri showbiz, yari amaze iminsi ntazi ahantu yitsimbye, naheruka kumva amakuru ye yafunzwe. Aha, byavuzwe yuko ngo yari yafungishijwe n'umugore we babyaranye, ngo yamukubise. None yamaze gusohora indirimbo isa nk'aho yiganjemo amagambo yo guyu, niba ari nabyita gucyurira, niba ari inkuru simbizi. Ya mugende iyo ndirimbo muyirebe, yamaze gusohoka, yitwa iminsi myinshi ya Dani Nanone. Ahubwo nkomerejeho amakuru yagiye aranga iki cyumweru, n'udukoryo twagiye tuhabera muri showbiz.
ni menshi cyane tugiye hanze gatoya y'u Rwanda hari umuhanzi bita Chris Brown I think ni benshi cyane bazi Chris Brown mu ndirimbo nyinshi zitandukanye hakaba n'umuhanzi bita Rihanna so n'abantu bagiye bamenyekana haba mu rukundo rwabo uko bagiye bakundana n'icyaje gutuma batandukana uyu muhanzi rero ari kuvugwaho iki Katniss Iyo muhanzi Rihanna rero njye amakuru namwumviseho nuko atwite umwana wa kabiri nyuma yuko yibarutse imfura yiwe bivugwa yuko imaze kugira amezi niba ntibeshye icyenda ejo bundi yakoze igitaramo kishimiwe yaramaze imyaka igera muri natagaragara kuri stage ariko nabonye rwose bafite swaga ninda ego mana yanjye ama challenge ni menshi kuri yaba yahatwitse Ya ikindi wenda naje kugusoma mu nkuru iri kugenda ivugwa nuko abafana bafana umuhanzi Rihanna bagiye bibasira muri iyi minsi umuhanzi Chris Brown bitewe nuko bagiye barwana mu bigeze kurwana kera bagikundana Rihanna so uyu muhanzi umaze kugira imyaka 33 ariwe Chris Brown akaba yagiye yireguza avuga ngo dore imyaka nayo mfite imyaka ngo 17 ngo namukubitaga ngara umwana uti ngo rwose ngo mumpe amahoro iki ariko nyine urumva ni ibintu biri kugenda bigaruka uti se ngo nzasaba imbabazi kangahe ariko ntekereza ko kuri ubu ngubu bameranye neza nta kibazo oyi bu nta kibazo kuko urebye ajya no guperforminga uriya Rihanna ejo bundi kuri stage yes Chris Brown yaramushyigikiye amuteri inkunga abatari babizi ni umugabo wafashwe cyangwa se umugore we yamusanze yasohokanye n'undi mukobwa kuri Saint Valentin hari aho bakunda kwita ni mu marange ijya mirambo yamusohokanye biba fight bya hatari nabonye kare akaji kare agakopter karamba bajura mukobwa ariko makuru naje kumva nuko ngo bira byari planka Ya nibyo koko hari ibintu ugira gucyo gasanga abantu babifata nk'imikino bakabikora mu buryo bwa prank ariko mu byukuri sinakibwira ko ari ibintu byaba byiza hari ababitangira bavuga ngo wenda ngo dufite projet yo gukina filme nabonye abanyarwanda benshi bakunze kubikora mu social medias ugasanga ngo batangiye agafilme ngo reka ngo tugerageze kubikora nko mu buryo bwo kwamamaza se ya nko mu buryo bwo kwamamaza ugasanga bagiye ahantu runaka umuhanda w'abantu cyangwa se mu kabare runaka bakamamaza bakora plank ariko biriya bintu njyewe abega numva biriya bintu byagakwiye gucika filme niba ari filme ni ikene mwibanga dani sohoke noneho muyamamaze nicyo tubereye ahangaha kubamamaza mutugane tubamamarize ariko biri ari niba kuko ari plank simbona ko ari ikintu cyiza hari ibintu navuga ko bimaze iminsi bibaho abantu bakagenda bagahimba ibintu bagahimba plank bagahimba ibintu bitari ibyanyabyo bagakubita kugira ngo bibone reviews ariko mbona iriya sura haba kuri twebwe kwitangazamakuru izatwafekta ndetse n'abakora izo planka muri rusange kuko abantu bazagira batekereze ko tuvuga amakuru y'ibinyoma yes njye numva iki ari ikintu twakwiye kwamagana kandi numvise ngo biriya bintu na libu yatangiye kubyinjira oya ntabwo ari igitangaza nibwira ko bibaye gutyo byaba ari bibafashije bimwe mu moto kuko ntabwo nibwira ko waba ugiye gukora prank ahantu runaka mu kabare cyangwa se ahantu hateraniye abanyarwanda benshi urubyiruko se abakecuru abasaza dore ko twese tuba dufite imyumvire itandukanye ya so nibwira ko rip cyangwa se polisi yazajya ibyinjiramo ikabikurikirana kuko si ibintu bifite kuko hari igihe umunyarwanda nawe azabona birimo akantu k'akaduruvayo wenda arabikora ikintu runaka kirahagaze uhagaritse ibintu uba unatanze isura mbi kuko hari igihe bishobora kumera nka sinzi niba ari umugani niba ari iki wa mwana ajya akunda gutaka ngo isega
iramuriye bakaza gasanga ntago imuriye finally kaza kuza kumurya byanya byo bakavuga ati niko yabaye hari ukuntu abantu bashobora kuzageraho bakamenyera ko YouTube dutanga makuru atarayanyaye ugasanga abantu basigaye badufata mu yindi suri tari nziza abeg abantu mukora ama plank numva plank azakwiye gukoragwa nk'uko ama couple nka biri bya ba tennis na trainer na biri bya Freely and Janet abantu ba makuple babikora ku du planka turaho wenda twose bo babikora neza ubona uzajya kuri ntuzo ukurikirire yes niho go iwabo bitarimo akavuya hanyuma hari inkuru hano isa nkisekeje njye niko nabibonye nagiye guseka n'umugabo washaka kwiyiriza iminsi 40 nka Yesu yapfiriye ku butayu ngo iki so uyu mugabo nkuko tubikesha inyarwanda.com uyu mugabo uzwi ku mazina ya Francisco Braja uyu mugabo yashatse kumara iminsi 40 yose ari kwiriza ubusa ngo mbere na Yesu ariko ari kintu mba ntumva neza ariko mana yanjye reka mbabwire abarokore ni bo njya mbona wenda bambabarire simba teyibuye ni bo njya mbona bakunda kugira amasegesho yo kwiriza cyane ariko ni ukuri rwose abantu b'Imana mujye musoma bibiliya neza ntago muri bibiliya handitse ngo umuntu ngo areke kurya ngo nibwo Imana izamwumva kwifata ukamara iminsi 40 utarya utangusumva utari kwica ahubwo ari kwiyahura kurenze ko ni ibintu bisa nk'ibitangaje urupfu rwe rwamenyekanye ku wa gatanu tariki ya 15 Gashyantare umwaka 2023 uyu mwaka nuko nyine bavuga ngo bakabigaseka ntakeza urwo rupfu rurifani reka tugaruke ku muhanzi King James ari gutegura album ya munani irimo irakorerwa muri Kina Music King James yaramaze igihe kinini cyane atayibarizwamo kandi yigeze kuyijyamo kwibarizwamo agitangira umuziki wiwe aza kuvamo muri za 2000 ngira ngo na 13 niba ntibeshya na 3 aha ubu rero yagarutse muri Kina Music niho iyo album yiwe ya munani irimo itegurirwa kandi ishobora kuba izasohoka uyu mwaka ntago uzashyirira album itarajya hanze nkurikije uburyo ari kwitegoza indirimbo sinshaka kuryamo babaye ni indirimbo King James yasohoye izaba iri kuri album yiwe ya munani irimo ikorwaho na producer Clement yaramaze imyaka igera mu 10 adakorera muri Kina Music ariko kuri inshuro yasubiyemo ni harimo ategurira iyo album yiwe ariko ntabwo ahari mu buryo bwo kuba bareberera inyungu ze ariyo nyine nta yandi masezerano yandi ahari usiye kuba bari kumufasha gutegura iyo album yiwe ya munani ya nibyo koko wenda nsubiye gato muri Amerika mu gihugu cya Amerika uyu muhanzi uramuzi R. Kelly wa undufunze uyu ngo yifunzwe bimeze bita amakuru uyu mugabo Kelly yasabiwe gufungwa indi myaka 25 isaga indi myaka 30 yari yarakatiwe n'urukiko urumva ko ari ibintu bitangaje Katniss uyu mugabo afite imyaka ubusanzwe 56 y'amavuko umwaka ushize yakatiwe igifungo cy'imyaka 30 ku byaha 9 birimo gusambanya abana no gushora mu busambanyi abagore n'abakobwa none se jari iyo myaka ko inteye ubwoba none se bitaniye n'igifungo cya burundu ubwo ngo ni ibintu bijya bikunda kuba no mu Rwanda ribu polisi ni ibintu tugomba kujya tuganira uwo muntu ubwo ngo azava muri gereza bundi ubwo angana ate umva ko afite yonyine imyaka 55 aha bakaba bamukate ubwo yiteranyije n'ingahe 33 bwa mbere aha ubwo akaba bakamukate 55 ubwo hari umuntu ukimara imyaka 100 arya kuri ino minsi ariko imyaka ngira ngo no mu Rwanda rimwe na rimwe tubyumva gakeya yego ugasanga abasore b'abagabo bari gufata ku ngufu se cyangwa bashukisha abana batoya birimo ubusambanyi twumvise ngo noneho basigaye bafata n'abahungu dore ko n'abahungu basigaye bafatwa ku ngufu ni ibintu bitandukanye bitangaje cyane mu by'ukuri ariko ibyaha nk'ibyo ni ibyo kwirinda mu by'ukuri ni ibyaha byo kugendera kure Robert Kelly ni umuhanzi ni benshi mu mwaka ushize yakoranye indirimbo na Celine Dion ngira ngo Celine Dion muramuzi bakoranye indirimbo ariko Celine Dion bitewe n'ibikorwa yagiye akora yawuzise kuri uriya mugabo R. Kelly Robert yahise asiba indirimbo bakoranye
Oh really? Nindirimbo yakunzwe nuko nibagiye. Ndayizi. Ndayizi nange mbwo nibuka izina rya ariko ndayizi ndirimbo nange ndi mu bantu bayifanaga narindimo. Katness niye ngundi nkuru wabudufite. Rero ubu ngubu reka dusure amaji de black aho gatoriya mugabo ni munyakazi kweri. Ngaho muri frigo ngaho none yinje no mu bunyamideri. Ubu yinje mu buhanzi bw'imideri ndetse yafunguye na ninzu itunganya umuziki. Yitwa Omega Sound Records. Ni yes, ni izina rya studio ya Amaji de Black iyo studio ndetse niyo ngo yashyiriyeho kuzajya afasha abana bari kuzamuka ariko Amaji de Black tumushimire n'ukuri. Uriya mugabo ni legend man. Ni legend. Jewe biri serious. Uriya Amaji de Black ni umusore urebye mu ma interview amuhereza ibinyamakuru bibyo hirya no hino mu Rwanda. Ni umugabo ubona ko ushaka kugaragaza gukora ni yari kuganira imiganire yiwe ni yari kuganira n'urubyiruko yego twese dukurikirana bino biganire binyura kuri YouTube usanga akangurira abajene gukora nubwo bivuga biri so funny ariko ugasanga ari kubakangurira gukora which is good byiza cyane kandi hari ukuntu buriya atajya yita kucyo ari cyo cyangwa se izina afite imirimo yose ahubwo mbona harya ninde bajya bita munyakazi ni Bruce Melody mbona ahubwo ntuza Amaji de Black re munyakazi ngaho se ntuza de Black ufushije frigo wamuhamagara akaza akayigukorera indirimbo hose ajyayo hari niyo nigeze kubona none nari no mu bworozi bw'amafi nta n'ubungubu yageze mu mideri ariko Amaji de Black nta n'ubwo ari ubwa mbere afunguye inzu itunganya umuziki hari inzu yahoranye itunganya umuziki ari nayo bantu z'abakuriyemo bano ba uyu muhanzi yitwa nde benshi ndumva ari reka nze ndebe gatoya studio ya kera yitwaga Black Gang ikaba yari yakuriyemo ba Bruce Melody producer piano uramwibuka piano muri za 2019 bagitangira piano production piano ako piano ntago nkimwumva cyane akura mutipe arazi gukora cyane rwose piano harya se wakoreraga social mura niba mukoreye andirimbo ya mbere yise abanyakigali ok hanyuma Katness aha ngaha hari indi nkuru isa nk'isekeje ni nka komedi noneho yoyo imeze ite yongeye ni ukuvuga ni umugabo wari warakatiwe imyaka 15 yagerageje gutorokera gereza yihinduye nk'intama biramupfana iyi nkuru tuyikesha inyarwanda.com ni inkuru isa nk'itangaje dore ko ni mu gihugu cya Bolivia umugabo w'imyaka ni umugabo ukuntu bisekeje ni umugabo wakatiwe imyaka 15 y'igifungo yagerageje gutorokera yihinduye nk'intama biramupfana afatwa atararenga umutaru ni umugabo witwa Jose Luis Carisaya Diaz wo mu gihugu cya Bolivia yakoze ibintu bitangaje bitatinyukwa n'uwo ari we wese maze agerageza gutorokera gereza yari afungiyemo yitwa Chonchocolo aho yabigerageje yiyambitse imyenda ifite uruhu n'ubwoya bw'intama kugira ngo ayobye abarinzi bagire ngo ni intama iri kurisha oh my god abanyamitwe baragwira ariko umuntu urumva ko azi ubwenge reba kwiyongoza kwihindura intama ahubwo se ubwo bwoya yabashije kubukura ibyo bintu byagutangaza anyibukije umugabo yigeze gutoroka we yatorotse byamuhiriye yacukuye aratoroka ahingukira neza muri staff yaho polisi babari nk'uko wayivuga ngo utorotse ikigo anyuze ugahingukira muri staff y'abarimu ugasanga umwenge watoboye uje ahubwo bakwakira bagufasha kuwusohokamo uwo mugabo anyibukije umugabo ujya komera nk'uwo hanyuma tukiri mu myidagaduro DJ Pius ariko amalbum arimo arategurwa abahanzi bacu barimo barakora mu buryo bwo kwizihiza isabukuru y'amavuko nawe ari guteguza album
album azakorana collab n'abahanzi bagiye batandukanye harimo n'izindirimbo zimwe na zimwe zagiye zisohoka harimo ba Chameleon harimo ba Jire Sentore n'abandi n'abandi ireka tuyitega amaso ireka tugushimire wowe wamaze gukanda subscribe n'utarayikora musabe kuyikora na kajambo k'umukara kaba kanditse mu cyongereza cyangwa se s'abonner mu gifaransa nkibugiga n'ukanda ku nzogera wakoze ko banye natwe umuntu wafasha amayinite ye abeg imana imuhe umugisha agafata megabyte ziwe agakurikira iki kiganiro cyacu kuva gitangiye kugeza kigeze tukirangije dore ko kandi tugomeza kujya tugaragara tubageza amakuru amwe namwe atandukanye hirya no hino ku isi bavuga muri showbiz cyane ko tuyavanga tushemo n'ibindi birimo tuzajya tunabamamariza umuntu ukeneye kwamamaza umuntu ukeneye ko ariko ubundi uziko ibikorwa byose wakora nta kwamamaza kurimo nta gwatera imbere n'ukuri pe tuzajya tubagana mujye mutugana tuzajya tubakira na yombi tuzajya tubamamariza hano muzajya muhamenyera ibintu byinshi amakuru agiye atandukanye muri showbiz muzamenyera aho mwakwambara mugasa neza mumenye aho mwakwifotoreza mumenye na mwakuri ibicuruzwa bitandukanye ubwo ndimo ndabwira abacuruzi hagataho mutugane muhamagare ya nimero hasi tubamamarize mwakoze yari n'umwari Jean-Luc Kijuri na Josie Katness thank you so much nakagaruka ciao